usanga hari ibyo baza kubasaba ari nko kubibaturaho ni mu biganiro by'iminsi ibiri byateguwe n'umuryango ihorere mu Nyarwanda ufatanyije n'indi miryango ine kugira ngo bagire umusanzu batanga w'imikorere n'imikoranire hagati y'inzego za leta n'imiryango itari ya leta. Kimwe mu cyagarutsweho muri ibi biganiro ngo nuko hagati y'inzego za leta n'imiryango itegamiye kuri leta ngo hakiri mu rwikekwe ngo yo ntandaro yo gutuma imikorere n'imikoranire itagenda neza. Usanga hari urwikekwe hagati y'inzego za leta na civil society organizations. Ugasanga madone ntago bashaka kuyaguhari bakeka wenda ko ugiye kuyakoresha ikindi kintu. Ariko cyo bigamije ni ukugira ngo turebe nyine ha hantu hari amakosa cyangwa saha ibintu bitagende neza none dufatanye kubikosora. Imikoranire yacu nk'imiryango hamwe n'ubuyobozi aho bitugora yenda ni nko kutabona ibikenewe kugihe nk'uko tubyifuza yenda ari nko amakuru y'ibanze dushaka nko gukora imyirondoro y'abo bantu icyo gihe rero bagombye kujya babyakira neza bakadufasha kubona imyirondoro y'abo bantu kuko natwe tuba tuje kugira icyo twunganira leta kugira ngo babone ibyo bari bakwiriye gukorerwa kugira ngo nabo binjire mu iterambere rusange. Uru rwikekwe ruri hagati y'inzego za leta n'imiryango itari ya leta byanashimangiwe na Maitre Serugo Michel, koordinateri wa maje mu karere ka Rubavu. Buriya hariho urwikwekwe ruba muri societe civile n'inzego zikorera leta, tukirengagiza yuko yaba nubwo waba uri mu miryango itegamiye kuri leta twese turi muri leta imwe. Icya kabiri, twese dukorera iki umuturage. Bwana Mwana nawe Mabre, koordinateri w'umuryango ihorere mu Nyarwanda, avuga ko umutukwiye ukwiye kuva muri ibi biganiro ari umusanzu wa buri wese ngo kuko ari abari mu nzego za leta n'imiryango itegamiye kuri leta bose basenyera umugozi umwe. Ikigenderewe ni iki? Ni ukugira ngo tunoze imikorere n'imikoranire kuko washobora gusanga hari ibikorwa aha ibindi bigakorwa hariya hirya ariko urwego rwa koordinasiyo rutariho rugaragara umusanzu wa buri wese, kandi twese tugomba gutahiriza umugozi umwe kugira ngo dufashe uru rwego. Ibi rero birafasha iki? Birafasha aho wasangaga nyakubahwa Perezida wa Repubulika ajya nko mu karere runaka ugasanga ibibazo ni uruhuri biri ku murongo ukibaza ese izi nzego zose ntizari zihari kandi zihari. Ni muri uru rwego rero tureba ngo ese izi imbaraga zihurijwe hamwe gute ibibazo bikemutse bidategereje abazava i Kigali, kuko izi nzego zose zirihagije kugira ngo zibe zakemura ibibazo bigenda bigaragara mu baturage byaba iby'akarengane byaba habayemo n'ibyo kurangiza imanza mwabyumvise harimo za keses nyinshi zitandukanye. Umuryango ihorere mu Nyarwanda ku bufatanye n'iyi miryango ine bafatanyije umwe mu myanzuro bihaye ngo nuko ibiganiro nk'ibi buri mwaka bizajya biba hagamijwe kurebera hamwe ibyashyizwe mu bikorwa ndetse n'ibitarashyizwe mu bikorwa kugira ngo birusheho kuvugutirwa umuti. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda.